Aba ni bamwe mu baturage baturiye umugezi wa Nyabugogo batuye mu murenge wa Gatsata ndetse n'indi mirenge ikora kuri uyu mugezi. Aba baturage bavuga ko babyukiye mu gikorwa cyo gushaka umwana w'umuhungu w'imyaka 12 waguye mu mazi ku munsi w'ejo ararohama buririrwa irengero. Ibyo bavuga yuko batangiye ku munsi w'ejo bamushakisha, gusa bafite icyizere ko bari buze kumubona nubwo bishobora gutinda. Nange manyuze huze abantu gutika ngo harimo umuntu waguyemo yaguyemesha yaravuye arakuriyanza kwaza mu mazi ngo abandi baramwoshya ngo najye mu mazi. Amazi aramutwara rero. Impamvu yo kuba turi aha ngaha ejo ku mugoroba twabuze umuntu, ni umwana w'imyaka cumi n'ibiri yari yaje koga, bagenzi be bamushutse, nuko nyine amazi aramutwara. Ubu turi hano ni mu rwego rwo kumushakisha ngo turebe ko twabona n'umurambo, kuko ni ibyago nyine kandi twiyakiriye. Umwana yari umuhungu wigaga mu wa mbere segonderi, ari hagati y'imyaka 11 na 12. Uyu baye umunsi wa kabiri tumushakisha, ntacyo turageraho, ariko ntago ducika intege, turakomeza dushakishe kugeza tumubonye, kandi turizera ko bishoboka. Icyizere turagifite kuko ntago ari ubwa mbere, ntago ari we wa mbere we bagiye gushakisha. Hari abandi twafashe amakuru ko hari abandi bagiye bashakisha kandi bakababona. Niyo mpamvu rero ntago ducika intege, turakomeza dushakishe, kandi turabyizera ko bishoboka ko twamubona. Ngiyewe urebye nanyuze ahangambo n'abantu bari mu butabazi bw'ibanze, ndavuga nange reka ngere ahangaha ndebe ukuntu bimeze, nange ishobora no kugira icyo nakora nk'umuntu w'umugabo cyangwa nanjye nkanabafasha. Ariko ibyo rero byose, uyu mugezi usanzwe utwara abantu, n'ubundi birazwi ko hari abana bambuka bakwambuka umugezi ukabatwara. Abaturage bavuga ko bitabaje inzego z'umutekano ndetse n'iz'ubuyobozi bwite bwa Leta, ariko kugeza kuri ubu bakaba nta bufasha bari bahabwa mu rwego rwo gukomeza gushaka uyu nyakwigendera waguye mu mazi. Icyo baheraho basaba cyane cyane inzego z'umutekano ko zabafasha bagakomeza gushakisha ku buryo uyu murambo uboneka. Inzego z'ubuyobozi twazibigejejeho, ariko na n'ubu urwego rw'umudugudu rurabizi, polisi irabizi, ariko bo nta bufasha turabona ku buryo bugaragara. Aba bana nimba ari ababyeyi baboherejemo cyangwa ari Leta, ntabwo wamenya. Reka ari Leta ibibizi bakaba bayibwiye, ikaba yaje kumushaka. Leta cyangwa ababyeyi bakagombye kujya babibwira aba bana birirwa mu uyu mugezi, kuko uyu mugezi ni umugezi watwara n'umuntu mukuru, usibye n'umwana, bakagombye kujya babibabwira. Ariko basi ikintu badufasha nkatwe nk'abantu bo, badutangira amatangazo abantu baturiye uru ruzi bakaturebera ko twabona uwo muntu, niyo twamubona kura, ariko tukamubona, kuko turizera ko bo kugeza ubu ngubu baracyayarimo umurambo, tukawubona tukabasha kumushyingura. Ibi byago bihuriranye n'icyorezo cya COVID-19. Abaturage nanone bagaragaza impungenge z'uko bashobora kwanduriramo iki cyorezo, ariko nanone bagatangaza ko bari kugerageza uko bashoboye kose mu rwego rwo kukirinda kugira ngo batandura. Mu by'ukuri impungenge ziremo, kubera yuko muri iki gihe urabona ibintu byo kwegerana ni ikibazo, kandi ntabwo abantu babuza ngo be kutegerana, kandi n'ubundi barimo bari mu butabazi n'ubundi, kereka wenda hageze nk'inzego z'umutekano zaba zihageze inkeragutabara cyangwa n'inzego za polisi zikaza, abamushaka bakariho bamushaka, wenda abandi bagakomeza kuba hafi ariko bahana ya ntera ya metero imwe. Niba mwagerageje kuba mwahageze kare mwabibonye, abana bato turi kubabwira ngo bagende, gusa ntago biba byoroshye kubibumvisha. Bamwe baragenda bakirukanka ukabasanga imbere, ariko abantu bakuru mwabibonye ko bambaye udupfukamunwa, turi kugerageza kubabwira kugenda basigamo distance metero n'igice nk'uko Leta nayo ibidushishikariza. Iyo muremye François ni umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata, nawe yashimangiye aya makuru ndetse asaba ababyeyi kwigisha abana babo ku buryo bagomba kuguma mu rugo bakareka gusohoka bajya mu migezi, cyane cyane muri ibi bihe dusabwa kuguma mu rugo. Mbere na mbere babarinde kuba bajya kwidumbaguza ibyo, dore ko ni cyo kutava mu rugo ku ngendo zitari ngombwa, babibakangurira bagume mu rugo be kuvuga kwidumbaguza, kuko baravuga ko yari yagiye nubwo nta gihamya, ariko bafasha abana babo be gukora ingendo zitari ngombwa cyangwa bajya kwidumbaguza, ariko kandi bakomeze banashake niba uwo mwana yaba aratabanyikiye ahandi, nabyo amakuru amenyekane be kujya mu rujijo. Si ubwa mbere umugezi wa Nyabugogo utwaye abantu, kuko kenshi mu gihe cy'imvura akunda kugaragara abantu utwara bakaza gusangwamo bapfuye. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN, i Kigali.